Wowe ukiri mutoya ariko wari uzi amateka. Undi mugabo twaganiriye w'Abagabika kera muri 78 witwa Ntabonera. Ntabonera yari aturanye na basogokuru kw'ibarabara ahantu hitwa ku Muringa. Yari azi sogokuru, sogokuru yari Rubarura. Ntabonera niwe wambwiye amateka ya Rubarura, uko babanye n'uko bavukana. Ntabonera ico gihe muri 78, kuko nashatse muri 75, ngira ikibazo muri uwo mwaka. Ntabonera araza arandegera, arambwira ati: "Turavukana, ni so wanyu." Sinari muzi. Ntabonera ngo anangabira n'ikimasa kandi akingabira ahaya akurikije amateka ya sogokuru Barura babaye. Urumva, Ntabonera arambwira ati: "Turavukana." Niyo tuba baza batwita ngo turi umurara w'Abagabika, ariko turavukana na ba sogokuru bawe. Ico gihe muri iyo myaka aho bukeye, Ntagonera yararambye umuhungu wiwe wa mukuru wiwe witwa Pasiteri Ndahiro wabaga kuri Murisa, araza aganira n'abagabo bakuru, aravuga ati: "Njyewe namenye amateka nyuma, ariko menya kuko umuryango w'Abagabika ukomoka mu nzu y'Abagorora." Ico gihe twari tutaranazana n'izina rya Rugorora. Twari tucita, bamwe bakavuga ngo turi Abanyamushaka, abandi ni Abahenda, abandi ni Abasizana, abandi ni Abavusha, abandi ni Abatuganyi, abandi ni Abasizana, ni kuko bene izo ngizo. Bukeye kugira ngo tuje kwitwa izina ry'Abagorora, aho byavuye ni igihe abantu bahindura izina, ni ukuvuga ngo tuba Abanyamurenge. Noneho twebwe tukaba bazatwita izina ry'Abanyamushaka. Imushaka ni hari Icangugu. Bukeye turavuga ati: "Iri zina ry'Abanyamushaka turatwita kandi hari umusozi batwitiriye atari igisekuruza cyacu. Nimureke natwe tuhindure izina." Mukora inama. Dukora inama, inama zabeye henshi. Abagabo bazihagarikiye ejo bundi, bamwe barapfuye, abandi baracyari, ba Mugomberwa, ba Gasare n'abandi n'abandi, ba Byabagabo, uriya Wanyamanugu. Barahaguruka baravuga ati: "Iri zina ry'Abanyamushaka tugomba kurimara. Ni izina ry'umusozi, ntitwitirwe umusozi kandi dufite inkomoka dufite ba sogokuru." Urumva ngo barangize baravuga ati: "Se turitwa abahe?" Izina rya Gakinagiza ntiryari rizwi, twari tuzi kuko dukomoka kuri bya bagabo twese, abo bantu bitwaga Abatuganyi n'Abasezera n'Abahenda. Ngo buce abantu baraterana ati: "Twitwe izina rya sogokuru." Abagabo bari bazi amateka baravuga ati: "Nyamara ntabwo twese dukomoka kuri bya bagabo. Abakomoka kuri bya bagabo ni iyi miryango, ni izi zizu ziboneka ari zitanu, izindi nzu zitandatu zirindwi zisigara inyuma aho. Ese bya bagabo ntiyagiraga se?" Ati: "Bya bagabo ise yari Sekabumba. Sekabumba niwe wabyaye bya bagabo, Sekabumba niwe wabyaye Gakinagiza." Noneho kugira ngo abantu bitwe bene Sekabumba bisa naho izina ritagororotse mu kanwa, baravuga ati: "Izina rya Sekabumba reka turireke. Ese Sekabumba we ntiyagiraga se?" Iyo nama mpaye nkubwira naje nayibayemo. Wayibayemo. Nayibayemo, si amakuru kuvuga ngo narabwiwe, nayibayemo. Baravuga ati: "Sekabumba yabyawe na Rugorora, Sekabumba ni Akarugorora. Aho izina rya Rugorora twumva kuko rigororotse, ritunganye, turavuga ngo reka tuba Abagorora." Hanyuma tubaye Abagorora, turavuga ngo aba inzu zose zikomoka kuri bya bagabo ni zitanu, inzu zose zikomoka kuri Gakinagiza ni zirindwi, ariko izari ziriho zigaragara ni zitandatu. Nimureke twese tube bene Rugorora, tureke kugira amacakubiri. Urumva harimo na Serwabika, harimo n'Abazoza, harimo n'abandi bagiye bamwe barigitiye i Burundi, babaye Abagorora. Abasinzira ati: "Gute? Ni iki gituma mwita izina rya Rugorora?" Nimwiyite izina rya Sekabumba. Ese Rugorora si se Sekabumba? Turababwira ngo iyo niyo zina ryacu, namwe niba munabishaka muze turibanemo namwe. Niyo zina ry'Agasinziro, nta Gasinziro wabayeho. Izina Gasinziro nta gisekuru cya Gasinziro cyabayeho. Rikomoka hehe? Rikomoka ku gihe baze barwana ubwami, babarwanira. Abanyiginya babanyaze ubwami bugiye mu Bega. Mu Rwanda. Mu Rwanda. Noneho baratuma ngo ku igitero caje c'Abashambo. Baba babega baze barwana nabo ku ngoma ya Nyirayuhi. Baravuga ati: "Muje kureba ico gitero c'abantu uko bangana." Aho bari baganditse gabuca barwana ngo bamare, baravuga ngo nisinzira, baravuga ngo nisinzira, isinzi ry'abantu. Isinzi ni isobanura abantu benshi. Ra ni izina ry'Abanyarwanda bakoresha. Isinzira ra. Batangaye. Bama bavuga ni abantu benshi ra. Ni abantu benshi cyane, kuko tuba abantu benshi cyane. Ibo nabo baravuga ngo nisinzi, ni abantu benshi, nisinzira. N'isinzi ry'abantu. Isinzi ry'abantu bashiraho ra. Aho ni izina ry'abasinzira ryavuye. Ni abasinzira, urumva? Turababwira ngo twese dukomoka kuri Rugorora. Nimuze twese tube bene Rugorora, kandi ntaco muturusha kuri Rugorora, natwe ntaco tubarusha kuri Rugorora. Dufite uburenganzira bwo kwita izina rya Rugorora kuko tumukomokaho. Namwe mufite uburenganzira bwo kwita izina rya Rugorora kuko mumukomokaho. Kandi Rugorora nawe yafite na se wamubyaye. Ayo mateka ni uko tuba tuvuga abantu ugasanga baragira Rugorora, ni benshi. Hariho umuntu witwa Murara. Murara yabyaye Ndoba. Ndoba abyara Ndori. Ndori umwami w'u Rwanda. Ndori abyara Ndahiro. Ndahiro. Urumva? Birakomeza biragenda, si aho honyine, hariho n'abandi tutazi. Ariko uhereye kuri Ndoba wa Ndori, wa Ndori Ndahiro. wa Ndahiro, Ndahiro wa Rugorora. Rugorora nawe abyara abandi n'abandi n'abandi. Ni ukuri ko abantu babayeho. Ni aho iryo zina ryavuye ry'abasinzi, izo ni zose. Abahungu babiri. Imfura ya Gakiniragiza ni Muzigirwa. Murumuna we wa Muzigirwa ni Mpumuro. Aho uwa gatatu ni Nyundo. Uwa kane ni Gumiriza. Uwa gatanu ni Kimpumbu. Uwa gatandatu ni Rutabana. Uwa karindwi ni Gahengehembe. Abo nibo bene bene Gakinariza, urumva? Aho Kimpumu tuvuga ko nkubwiye ko ari mwene Gakinagiza, ari we Kimpumu tukubwiye ari uwa gatanu. None niwe udukurikira. Kimpumu, Gumiriza ni uwa kane, Kimpumu ni uwa gatanu, uyu Rutabana ni uwa gatandatu, uwa karindwi ni Gahengehembe. Kimpumu yabyaye Serugarika, urumva? Kimpumu amaze kubyara Serugarika, abaserugarika bakomoka kuri Kimpumu. Bamare nabo babyara Rutabana, yabyaye nani? Kindesha ndebe bene Kimpumu aho banditse. Aho bene Kimpumu nabo ni nk'abantu barindwi. Kurumva kuko Abagarika ari bene wacu, ntabwo ari iyindi nzu. Ico kamwe, ako kamwe turakarangije. Baza ubifunga. Urakoze, umaze kutubwira inkomoko y'Abakinagiza ndetse n'Abagabika. Nakubazaga mbese biterwa n'iki, cyangwa se ukeka ko ari iyihe mpamvu ituma Abagabika bashaka kwikura mu muryango wa Rugorora? Nta mpamvu jewe nzi. Iyo tuma bikiza ku muryango wa Rugorora, usibye imyumvire itari imwe. Abahaye bazana ariya macakubiri ni abana batoya bavutse vuba cyane. Ariko nkatwe tuzi amateka, twayabwiwe na basogokuru, tukayabwirwa na ba data. Guhera kuri Rugorora ukageza kuri Sekabumba. Sekabumba yazaye abahungu babiri, umukuru ni Gakinagiza, agakurikirwa na Byabagabo. Byabagabo yazaye abahungu batanu, Gakinagiza abyara abahungu barindwi. None kumva kuko ntabwo ari ikiraka twari tubatera, ntabwo ari no kuvuga ngo ni ugupfa guhashira ngo niyo tugwiza umubare w'abantu benshi. Ni impamvu z'imyumvire ya ito y'abasore. Y'abasore. Y'abasore, ariko nta yindi mpamvu tuzi. Jewe uko nzi nuko nabibwiwe n'abasaza, nuko nabibwiwe n'abakurambere bambwiraga, kuko Serugabika niwe Munyamurenge waje mbere. Ama twavuye ku twabaga ahantu hitwa Igitarama ku Kamonyi. Ku Kamonyi. Ku Kamonyi. Bukeye tuvuye ku Kamonyi, turagenda tuja mu Bisesero. Bagenda baragira, nta yindi mpamvu si ibitabaza bahunga. Bagenda bashaka inzu zindi. Bashitse mu Bisesero, ari hariya, ariho hariya ku Kibuye, ubuce barahava. Urumva bose bari bakiri abantu umuntu umwe. Ntibatwitaga n'abanyamushaka, ntibatwitaga n'abasinzira, twari Abashambo. Abashambo. Twese. Kandi Abashambo ni inzu nyinshi. Baragenda ngo bashike hari Icamugu, niho abantu bahekeye bagenda bashaka inzu. Bukeye umuntu wajabutse mbere, ajabuka aje Umurenge, ariko yagiye adagiye gutandura, yagiye arubura, yitwaga Nganguru. Nganguru. Nganguru yari umugabo w'abanyabyinshi, akaba mwishe wa Serugabika. Uwo Nganguru aragenda ngo ashike, arajabuka muri Kongo, nimba yari Kongo sinzi uko bayitaga. Arajabuka, amaze gushika aragaruka, abona igihugu c'ishamba kirimo imisozi, kirimo ubwatsi bw'inka, kandi aribwo bari bakeneye. Araza abwira nyina ngo Serugabika ati: "Hariya hari igihugu, nyamara izi nka zawe wazijanayo zabaho, kandi nawe ukaba ukamererwa neza." Serugabika tuzohanjana. Serugabika baramanukana n'uwo nguwo nkubwiye nani? Nganguru. Nganguru. Iyo bagashikaga, Serugabika niwe igihugu aragishima. Urumva, Serugabika niwe watanduye igihugu wa mbere. Wa mbere. Aramaze kugishima aragaruka, akubita inka ziwe, yari umutunzi w'inka nyinshi, arazimanura azishikije hakurya hariya ahantu barahita mu Ruvuruga. Mu Ruvuruga. Mu Ruvuruga niho bita mu Ruvumbi. Azigejejeho, bukeye ibijyanye ngo bibe byinshi, arambutse, yambutse uruzi bita Ruvubu, ngo ajabuke Ruvubu, agiye ahantu hitwa ku Gakamba. Ku Gakamba arahatuye uwo Serugabika, ngo buca atasi heza, kuko yagendaga abaza Abafurero, yasanze ngo cyangwa ni Abatwa. Ni Abatwa. Ni Abatwa, Abafurero bari batarabona. Nabo bari bataragera iriya. Asanga abo baragenda bamurangira. Avuye ku Gakamba naho ibijyanye n'isazi yabaye nyinshi, arazamuka ararenga Imurenge. Serugabika amaze gushika Imurenge, abwira hari Imurenge, abwira wa wundi mwishwa wiwe ariyo Ngangura ati: "Genda usubireyo, uzane nyoko." Nyina yari umupfakazi, ari mushiki wa Serugabika. Aravuga ati: "Genda uzane nyoko, duturane gahano," kuko Serugabika yari afite abantu bakeya ariko akagira ibintu byinshi. Ngangura aragiye, amanuye nyina ariwe mushiki wa Serugabika, ngo aze gushika hariya ku kiraro ca Rusizi cambuka kija mu Kamanyi, wa mukecuru yuriye ikiraro, umuhungu ari imbere amaze kurira ku ruzi. Umuhungu waje guhindukira abona nyina ari hejuru y'ikiraro. Kwa kundi amazi aho ayagenda, wa mukecuru agize ubwoba, ati mu ruzi, aratwawe. Ifilime ya se ya Ngangura na nyina ntabwo yari yambwiye. Ngangura ntiyatwasuye kumenya amateka yiwe uko yagenze. Noneho baravuga ati: "Ndashatse gusa hehe mushiki wa mama amaze gutwarwa n'uruzi, ntawe nserukaga nyirarume." Nawe asubirayo. Amaze gusubirayo, Serugabika aratuye. Umuntu wajabutse wa kabiri asanga Serugarika ni umugabo witwa Sagitwa. Uwo Sagitwa yari umuhungu wa Serugarika muri famille. Sagitwa yajabutse ari Sagitwa, iyo yagashikaga agaza agenda abaza ngo mu ndangira akayira. Ari hano harenga umusozi aba akayira, ariko izina ryiwe ubajije n'abantu bamukomokaho, izina ryiwe ni Sagitwa. Ibyo urumva niho ryavuye. Yego. Abaza akayira kaje i Murenge, aha yagenda kwa se wabo Serugarika. Iyo yagashikaga iriya nawe asanga igihugu ni igihugu, nawe aragikunda. Uruce nawe azana ibintu byiwe, baratuye kuko Serugarika yari afite abantu bakeya. Iyo yashika ngo atange ibintu z'ubuyobozi, shabaha yo kwarukuraga inka ziwe. Ariko Kayira ngo aje kujabuka, Kayira agiye kujabuka, iwe ajabuka ari umuyobozi. Bigimba ari umuhungu wa Kayira, aragenda ashitse i Rurenge, inka yari ajyanyeyo zirapfa, zicwa n'isimo. Arasubira aragaruka, ariko inka zapfuye.